yavuze ati abari hanze bose bari muri opposition nibo bahembera ubwicanyi, nibo bahembera, nibo bacengeza amatwara ya jenoside. Ni ukuvuga ko ngo guhera muri 1994 ni ukuvuga yuko twe twese padiri nanjye wenda padiri Apollinaire we narimo kuko ntabwo ari muri opposition, turi abajenosideri bahembera amacakubiri. Reka rero tumubwire ko niyo nabumwe ndi umugabo wo kwerekana ko iyo principe ye ipfuye, ko tutari abajenosideri. Jenoside nayirokotse mfite imyaka 17, nyitakarizamo ababyeyi, nyitakarizamo abavandimwe, nyitakarizamo abaonkere, umuryango w'abantu bageze kuri 200 urarimbu. Rero ndi umwe mu bantu bashobora kwereka kampanda ko ibyo arimo kuvuga arimo kubeshya isi n'abanyarwanda, byo kuvuga ko abantu bahunze bose ari abajenosideri. Ibyo bintu ntago ari byo. Abantu twese turi hano hanze ntago turi abajenosideri. Iyo tuba turi abajenosideri tuba dufite impapuro ziduta muri yombi. Sinzi ko muri mwebwe padiri, sinzi ko wowe mwese mudafite icyangombwa, ujya kubona passport, ujya kubona visa, ujya kubona iki, utafite icyangombwa kivuye mu Rwanda kikwereka, kiguhamya ko uri umwere nta kintu kimwe gisukora. Genda gifite icyangombwa kivuye kwa Ngoga, kiri procureur, kivuga ko nyewe ndi umwere kuva igihe navugiye kugeza mpunze mvuye mu Rwanda, nta kintu bankurikiranaho. Icyo gipapuro ngenda gifite. Rero kambanda kuza kicara akavuga ngo Jean Paul ni umukrimineri, sinzi niba ibyo bya jenoside ndega abindeze kubera yuko uyu munsi ndi muri opposition. Ibyo ngibyo birumvikana ko afite icyo aharanira. Hanyuma rero ikindi cya kabiri nuko uyu kardinali, reka ariko tubanze twibaze yagiye hwati. Padiri muribuka ukuntu uyu mugabo yagiye kugiye nakurikiranye, nyimara kubona iki kinyamakuru nagiye kongera kureba ikiganiro abasenyeri bagize bagirana n'itangazamakuru, abasenyeri bo mu Rwanda barimo Musenyeri Mbonyintege, barimo ba Rukamba Filipo, basobanura uko uriya mugabo yabonye uriya kardinali. Mu by'ukuri bavuze ibintu nka bibiri by'ingenzi. Baravuga bati icya mbere kugira ngo umuntu abe kardinali nuko hari n'igihe twebwe nta ruhare tugiramo, papa ashobora kumurambagiza biciye mu zindi nzira we yihitiyemo akamugira kardinali. Icya kabiri, twebwe bo mu Rwanda, yaba n'ubutegetsi buri mu Rwanda, yaramutse yategereje kumujya kardinali, twebwe nta nicyo twabihinduraho. Mu by'ukuri reka mubwire Kiliziya ifite ikibazo gikomeye cyane. Kiliziya ifite ikibazo gikomeye kuko bariya bakardinali njyewe ubwanjye mbareba, nkurikije nuko abanyamakuru ubwabo bari bafite ubwoba bwo kubaza, bakagira n'aho babwira bati ariko mwatubaje n'ibindi bibazo ko dufite ibintu, twumva abantu bavuga ibintu byinshi, mwatubaje n'ibindi. Abanyamakuru baratinya. Noneho abasenyeri njyewe ubwanjye nabonye nabo barafashwe bugwate nk'uko natwe abanyarwanda abakristo twafashwe bugwate. Baragiye babaterura umuntu w'umukardinali, baramuzana bamutereka hari. Uriya mugabo arusha experience yo kuba yaba abakardinali, abo Mbonyintege, Musenyeri Rukamba, abarusha experience muri eglise, abarusha kumenya abanyarwanda, abarusha kumenya Kiliziya Gatolika uko iteye. Hari ikintu rero nge nibaza ngo kuva aho agiriye, nigeze kukumva ubivuga na discours yavuze ati Kagame ni impano Imana yahaye u Rwanda. Urumva rero kuva yavuga iyo discours, abanyarwanda tumufate ntago tumufata nk'umuntu uhagarariye abakristo twese, tumufata nk'umuvugizi wa Perezida Paul Kagame, kubera yuko igihe cyose avuga yuko Kagame ari umwere. Nyakubahwa padiri Apollinaire, padiri Thomas Nahimana, kardinali yavuze yuko Kagame ari umwere, ndetse na mapping report ayiteye ishoti ko nta kintu ayibonamo, ko ari injuste, ko idakurikije amategeko y'ibintu byose. Reka mubaze, reka mapping report mbese tube tuyihoreye, tuvuge ko koko Kagame yagiye agatsinda abantu muri Kongo bintera hamwe. Ariko nabyo birimo contradiction, kubera yuko ku ruhande rumwe barakubwira ngo abagiye basohotse abafaransa bahaye koridoro yo kugenda ngo bari intera hamwe, ku rundi ruhande bakongera bakavuga ngo twagiye kubagarura, ngo abanyarwanda benshi bari hariya ngo baragaruka.
c'est-à-dire que bagaruye abicanye mu gihugu. Donc ni ukuvuga ngo bari controdiza mu byo bavuga. Niba baragiye gucyura abanyarwanda bari mu mashyamba ya Kongo, bakakubwira ngo miliyoni ebyiri zose zaratahutse, barangiza bakakubwira ngo izo miliyoni zasohotse mu Rwanda zose n'interahamwe bagombaga kujya kuzicirayo, bagiye gucyura interahamwe. Icyo ni ikibazo kikwereka yuko bo ubwabo mu bintu bavuga amagambo bivugiramo arimo uburiganya. Niba abagabo bavuga amagambo y'uburiganya, noneho reka tubemere ko abo ngabo bo muri mapping report ari interahamwe, tutabarimo abakongomani bishwe miliyoni zigeze kuri 3 n'uyu munsi zikirekarama ko zihabwa ubutabera. None se abari Kibeho nabo babarasiye muri Kongo, barya abana twabonye bishwe Kibeho, barashwe urufaya na Ibingira agashinga amashinigani ku misozi 3 yari ikikije hariya Karasa mu nkambi, nabo bari mu mashyamba ya Kongo. Abasenyeri biga kurazo barashwe ku munsi w'ejo nibwo bazibukwa na umwana yitwa Shezo, nabo ni intera. Kambanda abo bantu arabibagiwe. Kuyu munsi yavuga ngo Kagame ni umwere, ngo Louis Serre wahagaritse genocide. Ibyo bintu arabyibagiwe. Baba generali se bumva barwanya urugamba rw'inkotanyi harya bo ntabwo ngo bahagaritse genocide. Sinjya numva ko inkotanyi zahagaritse. Donc Kagame niwe wari komanda, Rambo, Chikinolisi, bano twumva ba Schwarzenegger yafashe mashinigani araza n'ubuhanganye abohora igihugu hagarika genocide nk'uko babivuga. Abandi bose ntabwo babarwa, ntacyo bakoze muri ruriya rugamba. Doni Kagame wenyine seva wasovye isi asova u Rwanda, abandi bose batinye bagize ubwo. Icyo kintu abanyarwanda bagomba kucyumva ko kardinali dufite hariya ni umukardinali w'umuvugizi wa leta, ntabwo ari kardinali w'umuvugizi wa kiliziya. Akantu ushaka gusorezaho kuri intervention ni ikintu tumaze iminsi tubwira abantu, tukabwira tuti mw'abanyarwanda mwe, dore ikibazo dufite kandi muzakibona kuzageza ubuzima bwanyu bwose, kuzageza igihe muzicara mugashyira umutima hamwe mukumva aho ikibazo giherereye. Uyu mukardinali ararwana ku nyungu z'umuvantara mugenzi we Perezida Paul Kagame na ekipe yabo, ntabwo arwana ku nyungu z'abanyarwanda bose. Ni gute kardinali, muzarebe iyo havutse ikibazo kireba abanyarwanda bose, aba bantu turi kumwe byanze bikunze ahita ajya kuri kote ishyigikiye barabana. Kubera iki? Mapping report nimara kwemezwa hakajyaho urukiko rwo gucira imanza bariya bantu, ni bande bazacirwa imanza? Bari abasirikare ba FPR bose. Niko kurangira kwa FPR. Ni nayo mpamvu ubona ikarita zose, intwaro zose zimwe ziremereye Kabarebe yavuze bazazisohora kugira ngo baze kurwana n'iyi mapping report. Ndabibabwiye kuzageza no gukoresha kardinali. Ni gute kardinali yemera kwivanga muri ibi bintu akemera gusarisa image? Suko atabibona. Mwahoze mugerageza kubiganiraho banyakuba abapadiri muvuga muti ese n'ubwenge buke? No, padiri watubwiye ko kugira ngo umuntu abe padiri bimusaba byibura imyaka 26 yicaye ku ntebe y'ishuri. Noneho we yarabirenze ageze kuri kardinali. Kardinali wenda nta mashuri bisaba, ariko umuntu kame mu baba bahisemo bakurikije ubwenge n'ubunararibonye afite no kuba yaba ambasaderi mwiza wa kiliziya mu rwego rwo guhuza kiliziya yo muri icyo gihugu na kiliziya y'i Roma papa. Iyo myaka 26 yose yicaye ku ntebe aca ipantaro iwabo bamuguriye yabaye ipfabusa, ku buryo uyu munsi adashobora kubona yuko arimo kwishyira mu makosa, arimo no kuyashyiramo abanyarwanda, arimo no kuyashyiramo abakristo na kiliziya muri rusange ahagarariye. Kuko ngewe ubu ngubu ibi bintu byose nibizarangira abanyarwanda bamaze kubona yuko babohowe by'ukuri, ntabwo uyu muntu azongera kuza kumbwira ngo twarashutswe. Basekaga Habyarimana, uribuka FPR itera yajyaga iseka Habyarimana ikanaseka Emereniti, ndetse yarangiza igaseka Kiliziya Gatolika, ngo bakorana ngo na leta, ngo ntabwo ushobora kubivanga. Umwe byibura jewe nabonaga Perezida Habyarimana n'umugore we n'abana bajya kuri Saint Michel bakajya muri misa bagahazwa bakayikurikirana ikarangira. Sindabona Kagame yicaye muri misa ahazwa.
sindabona Kagame n'ibyegera bye bajya muri eglise hari ubwo ngo arimo kumurengera kubera harimo kumurengera hanze harimo kurengera intebe y'ubutegetsi bwawo kugira ngo budakora kugira ngo butavaho kugira ngo mapping report itabafata nta n'ikindi kintu barimo kurwana nacyo uragira ngo usarimo kurwana nawe uri mu Faransa cyangwa nanjye uri hano muri Canada twebwe tubatwaye iki barimo barwana na mapping report barimo bararwana nayo kubera yuko nyuma y'icyumweru kimwe Macron avuye mu Rwanda irya narrative ya Kagame ntiyafashe uzareba ibinyamakuru byose ibinyo byo kuvuga ngo Kamemu ngo hari ubwicanyi ngo ariko ngo ntabwo aho tubapfuye ngo kubera ngo ubwoko bwabo ngo ntavuga icyo bapfuye bazira biriya ntibyigeze bifata Perezida wa Congo wa RDC yahise ahaguruka aravuga ati ugomba gutanga bari abantu bagashyikirizwa ubutabera we nawe nuko gifite ubudahangarwa bwa perezida niba kiriho nawe bamufate bamufunge ibyo ngibyo yarabivuze ati nta mpamvu ubutabera bugomba gutanga nta mpamvu yo gukinira ku bantu bacu bapfuye yaba abanyarwanda yaba abakongomani ndasoreza ku mateka y'aho u Rwanda rugeze Karidinali abona hirya ye gatoya mu mudugudu wa Banyahe na aho bita muri Banyahe Kangondo ya mbere n'iya kabiri hari abaturage b'abakristo bategereje ubutabera atigeze avugaho mbere gatoya hari abanyarwanda bishwe barimo Kizito Mihigo wakoreye Kiliziya Gatolika akazi gakomeye cyane k'ubumwe n'ubwiyunge batigeze bageraho bo ubwabo we yakoze uko ashoboye kugira ngo abanyarwanda biyumve bamwiciye mu maso yabo bareba nta kintu na kimwe yabivuzeho kugera havuze yuko uburenganzira bwa muntu mu Rwanda bwubahirizwa padiri ngewe uko mbizi Kiliziya Gatolika hamwe n'abihaye Imana abandi batandukanye ubundi ni nk'abantu bakoze societe civile ya yindi ikora regulation hagati y'ubutegetsi n'abaturage kuko yavuze ko eglise ari image eglise ni image ni ubutegetsi abakristo bibona mu butegetsi kubera umurongo eglise yabahaye kubera uburyo eglise yabakoreye ubuvugizi hagati ya leta n'abakristo ibyo byose eglise yo yicecekeye tukagira abasenyeri bameze kuri iyo tukagira Karidinali umeze kuriya tukagira abapadiri bameze kuriya niho tubona abakristo turimo kubatoragura mu muhanda babahanuye muri etage niho tubona abakristo barimo kunigwa nta muntu bavuganira niho tubona abantu barimo kujugunywa muri za prison niho tubona abantu barimo gupfira muri prison nta biryo ntaki hakabura umuntu bavuganira niho tubona biriya byose niyo mpamvu mubona nta societe civile opposition kagatonyanga ka twebwe tugerageza kuvuga ni twebwe twitwe ntera hamwe opposition mu Rwanda ntayihari eglise ntayihari amatorero orthodoxe ntayahari abamizirima ntabahari bashehe wabonye ahantu babakize mu kwaha nkuko bakabagenana nk'isakoshi ni ukuvuga ngo abanyarwanda basigaye nka za ntama ziri hagati y'ibirura zishaka kubashwanyaguza agatsiko kavana kice kutegetsi karashaka kubwicaraho ubuziraherezo uzavuga uwo ari we wese uzavuga amabi yabo kari agatsiko kazamusenya kazamwica kazamugira ikintu cyose kibaho iturufu ya nyuma basigaranye niyo gukina na jenoside gukina n'ibintu ubona umuntu cy'umuntu karasira uzaramba bamwita jenoside tinaya umuntu makana jenoside kubera ko yavuze ukuntu abantu be bishe ibyo se byo Kambanda ntabizi kubera icyo tamuvuganira Kambanda zitandukanya ate n'ikinyamakuru rushyashya kitwitirira biriya bintu byose bingana kuriya bapadiri abakristo batwumva u Rwanda rwagushije ishyano u Rwanda rukeneye kuzagangahurwa hahandi aho urubyiruko reka soreze kuraka nakomeje kuvuga ngo reka soreze kuraka padiri tumaze iminsi tubwira abantu twavuga ati nyamara bari abantu unyungu z'abavantara nta kintu dushobora kuvugaho abahoze mu Rwanda duhita duhinduka zeru tukitera hamwe kubwe padiri aho zabivuga avuga ati abasope hariho ababitwa tutariko ndashaka kwibutsa ko nyuma byagezaho umuntu wese wari mu Rwanda yitwa umusope yitwa igitera hamwe twese batuzingira mu igunira rimwe baduhondagura mu igunira rimwe tugeze rero ahantu tubwira abantu twabwira tuti tumenye abantu duhanganye nabo abantu bakazana ibintu byamama wararaye amarira no gushaka kutwumvisha ko ngo bari abantu ngo baraba barangu iyo mubabwiye ko ari abavantara
ubu ngubu umuntu nk'uyu karidinali wamwita iki mu gihe atagiye kuri kote y'abarengana miliyoni zirengana akemera kwifatanya n'agatsiko kangana kuri wamwita iki ko umwise umuvantara erezo mako yamenye igifaransa ahubwo padi sinzamwikira igifaransa yagikuye cya gifaransa niyo yagikuye ahubwo namushimira ko byibura we yibutse kwiga n'icyo gifaransa ngo akamuha interview mu gifaransa akaba yabasha kwisubiza ndetse n'abamunyamakuru wundi Etienne Gatanazi abantu bahuze Uganda bakaza bakiga igifaransa reka tubashimire nako kantu gatoya ko byibura bibutse ko igifaransa ari ngombwa icyo gifaransa akoresha kigumane ariko yisobanura neza asobanurira abanyarwanda n'abanyamahanga ko Kiliziya Gatolika nta ihuriye n'ubwicanyi bwa FPR na Paul Kagame n'abasirikare be ko nabo abanyarwanda barambiwe bashaka amahoro abo bantu rero tuvuga bavuga ibyo bintu ngo Kiliziya ngo bavuga ngo abavantara baraba barambiwe tubita ngo abavantara nagira ngo bareke kutujomba ibikwasi kuko barimo kwitambika hagati yo kubohora abanyarwanda natwe na kariya gatsiko kubera yuko karagatsiko ko kiyubakiye igikono twa kwishamo gashyira abasirikare bako hirya no hino bo kubadefanda abo nibo baza bakatwitambika imbere mu gihe twebwe nta muntu n'umwe utuvuganira ahubwo tukagira opposition FPR irwana ninde mu bantu ba opposition bahagurutse bakayirwanya ahubwo ko bayishyigikiye yakoraga ibintu bikeya bibi yisha abantu zabyumba yica abantu hehe hose FPR ninde muntu wagarutse avuga ati nyamara ni uburenganzira bw'ikiremwa muntu iyo mukora bera bintu muba mubabaza abantu bari mu Rwanda imbere kuki batayibwiye ahubwo bakayishyigikira bakayiherekeza mpaka no muri senidikazi kafata ubutegetsi kuki nta muntu wigeze anenga FPR uyu munsi twebwe tukaba turimo kurwana niyo mpamvu tutavansa turarwana na FPR iri imbere mu gihugu tukarwana n'iri inyuma mu gihugu ari itubuza kwavansa yitambika hagati yacu na FPR ngo murimo murabuza abantu ngo murahangayikisha abantu ngo murabavangura nawe tuvangura niba karidina nahaguruka akavuga ati muri interamwe murakapfa muragapfusha mukwiriye gukurikiranwa mugafungwa abandi mukaraswa abandi mukayira mute ntacyo yaduhishe ntacyo badusigarije murakoze urakoze cyane Jean Paul dukomeje kuganira kuri karidinali Padiri Apollinaire yaramaze umwanya adafite ijambo tugiye kuri musubiza gusa mu byo umuvandimwe avuze mu byo abavandimwe bavuze nakomeje kumva ko mu karidinali ashobora kuba ari umuvantara kuko atazi n'abanyarwanda cyangwa se abaza ariko basuzugura ntacyo ubuzima bwabo bumubwiye reka ntitwirwe tuvuga abanyekongo bo umuntu uvuga raporo ya Nations Unies reka mbibutse ko iyo Nations Unies ariyo yanavuze ko ibyabaye mu Rwanda ari jenoside ishyiraho urukiko rwa Arusha ruca imanza karidinali ibyo byarabyemera ariko iyo Nations Unies yagaruka ati byabaye muri Kongo nabyo ni jenoside yahitanye abaruta bo mu Rwanda miliyoni zirenga 8 icyo numvisemo bari abantu barashaka kwica Dr Mukwege na karidinali asinyeho barashaka kumwica kuko bari kuvuga ko ari ibikoresho arasubira mu byo uwitwa Kagame bavugishije Kagame kuri France 24 ubushize ngo umuntu ni igikoresho cy'abafite izindi nyungu karidinali abisinyeho amaraso arayatanze Dr Mukwege niba mwica muri iyi minsi mumenye ko na karidinali abirimo mu kagambane ngibyo byaje uriya muntu baduterekeye hariya badupfunyikiye amazi badahera ko atari uburozi bwadupfunyikiye Padiri Apollinaire namwe gusobanura Kiliziya ni kuri ikora isuzugura abantu kuriya igasuzugura amaraso y'abanyarwanda kuriya ijana Kiliziya bwo kugira Gatolika nayo ijambo muri ryanyu kujya ko Padiri ushobora gufata ingofero zose ushaka ariko ngarukiye ku bintu Jean Paul avuze ibintu byiza byinshi muri hari ikintu anyibukije kandi uko gikomeye uko no kubita abasope ba Jean Paul abo ngabo bongeragaho ngo ni ibisigazwa by'interahamwe no kuvuga uko bakumira kubabaza ngo ubu ni ngo warokotse ngo n'ubwo wagwanaga n'interahamwe numva ngo ntago bafataga nk'abantu mu rundi rwego ariko noneho bese bakuni ibisigazwa ariko nyuma y'inde tuzi ukuntu baje kubatereta bose bakabafata kimwe n'abari mu Rwanda bose na ibyo ntago bitangaje bigaragazwa n'abangaba bose bari kugenda bitwa n'uyu munsi icyo ni ikintu kindi ngira ngo ngarukeho avuze nicyo kwibaza kuri karidinali no kugira ngo umuntu agire muri ya mwanya ariko nakunze ko abanje kugaruka nyine kukira avuga ati ikiganiro cya Musenyeri Simaragde na Musenyeri Rukamba bavuze ko papa ashobora guca no mu nzira zindi bo batanazi umuntu akagera ku karidinali kuko karidinali ni papa ubw'umwitorero ngo ni intore ya papa ashobora kubikora rero biciye mu zindi nzira izo nzira rero zindi turabizi muri Kiliziya nta matora abamo
ariko habamo za influence, habamo n'ukuntu abita mu Kinyarwanda, haba uburyo abantu bashobora gukoresha amayeri y'amanyanga bakaba bashobora kuzamuka. Hari akantu k'akabango ubwo ni detail, akantu k'akabango abantu batitayeho, nyamara ngiye nabonye nk'umupadiri uzi kiliziya yo mu Rwanda niyo hafi yacu. Karidinali Kambanda umunsi yimikwa mu Rwanda nka karidinali, mbese yerekwa Abanyarwanda nka karidinali. Abepiskopi baturutse hanze bamuze mu munsi mukuru, harimo Karidinali Kapangwa wari archevêque Buvira, wakuweho na papa kubera ziriya ntambara zo muri 1996, bamushyira i Roma. Ari karidinali ni musenyeri, uvuze karidinali Kapangwa. Musenyeri Kapangwa Kapangwa indagira indi Jerome Kapangwa ubu ngubu aba mu Bubiligi, ariko yakuweho nyine kubera ko no mu bapadiri be ubwabo bamushinjaga ko harimo nabo yicishije. Karidinali Kapangwa nako Musenyeri Kapangwa ubu ngubu akaba ari umututsi w'umunyamurenge. Hari na Musenyeri Ngabo wigeze ayobora diyosezi ya Goma, ubwo yacyuye igihe, nawe ibimuvugaho si bike cyane, ku buryo hari n'abemeza ko no mu rupfu rwa Musenyeri Rukasini Kwigize yaba atari umwere cyane. Abo bantu bombi nibo baje kwimika Karidinali Kambanda baturutse ahandi hantu. Habuzemo uwitwa Musenyeri Barnabas, yahoze ari umusenyeri hariya mu Bugande. Muri kino gihe ibiganiro bikunze kuvugwa n'abantu bitwa ko ari abanyamurenge nyakuri, bagaragaza ukuntu binjiye mu Nkotanyi bakajya bitoreza mu cyitwaga urugano rwa Bishop. Uwo nawe yakuweho mu Bugande mu bepiskopi, papa muhagaritse kubera impamvu z'intambara zo mu Rwanda no muri Kongo. Ni ukuvuga ngo rero abo bantu hari ishusho bagaragaje ya karidinali ushyizwe mu Rwanda, ishusho bagaragaje, kuko ntabwo episkopi y'Uburundi ntibaje, episkopi y'Kongo bandi ntibaje. Kubona umuntu ajya guturuka mu Bubiligi, undi akajya guturuka mu ngira ngo hasinze igihugu arimo ubu ngubu, bakaba aribo baza guhagararira kiliziya yo mu karere, ureba kure yumva ko hafite ikintu bisobanura kandi umuntu atakwirengagiza. Tukaba tuzi rero ko nyine nabizo kari sinabitindaho mbaho karidinali uretse nk'umwihariko wa papa ashobora kujyaho biciye mu zindi nzira, kandi izo nzira ibya Kambanda byaciyemo turabizi, nta n'impamvu yo kubitindaho. Ukuvuga ngo rero papa ntabwo ari we uzi kanaka nomema, ariko abafite ibyegerege bya hafi, noneho bishobora gukoreshwa n'ijana cyangwa bikoreshwe n'ivanjiri, bikaba rero byazamura. Ariko icyo si ikibazo ahubwo ni ukuntu ushobora kugera ku mwanya, noneho ntuvuge uti ibi bintu ndimo n'iby'Imana, kandi ubu ngubu ndi kwandika amateka nyuma yanjye bazasigara bavuga iki. Ntutangire kuvuga uti ariko ndi kwandika n'amateka imbere y'Imana mu ijuru. Icyo nacyo ni ukwibaza nyine, wa mugani umuntu aremera ko n'iryo juru ribaho. Utabyibajije nibwo nyine bumva ko uri muri dinamike, uri mu rugamba navuga nti rwo kurwanira. Ariko ngiye nkanavuga nti ko se biriya Jean Paul atubwiye ati ashobora kuba ahubwo ari umuvugizi wa FPR. Karidinali abifitemo inyungu ki? Niyo yumva ko yihaye Imana akaba agomba kuvuga ati ndi kugira imbaga y'Imana, njyaho ngaho niho numva wenda iyo nirangaje yanyu nk'abanyapolitiki, ariko navuga nti simbona inyungu abifitemo nka karidinali yo kugira ngo ajye kwigira umuvugizi w'ishyaka, kuko nta nyungu ndi kubona bifitemo nka karidinali. Umwanya agezemo ubwabo uramuhagije ku buryo atagombye ko ntakongera unakuri hejuru, kuko buriya twibutsa ko Paul Mutagatifu yaratubwiye ati, Paul Mutagatifu niwe bivuga, mwebwe mushobora gucira imanza n'abamarayika, gute mushobora kugendera mu tumanza two hasi? Mbese niho kuvuga ngo umwanya twebwe dufite hari ukuntu uri hejuru mu by'ukuri iyo myanya iciriritse, ndumva ari uko nambivuze. Rero ni ikiganiro cyiza, ariko amarerezo mu kanya ndaza kubacira kubera ko hari gahunda mfite hano ya paruwasi. Ariko njye nabasaba ko mukaganira
gusa ni ikibazo ngira ngo n'imbaga y'abakristo nayo bamugani ishobora kuza kwibaza ikavuga ati ese umwanzuro dufata ibibazo bimeze bite, ariko byo gutanga ikarita y'abatisimu byo ntayitange kuko ntabwo yabatijwe muri kiliziya ya karidinali, yabatijwe muri kiliziya ya Kristo koko ifite nyine abayobozi wenda bafite uko bariho, ariko ni kiliziya ya Kristo. Kuri ibyo murakoze cyane Padiri Apollinaire. Ikibazo ni umwanya ariko twakomeje kwibaza ngo uyu muntu ari kuvuga mu izina ryande, ari kuvuga mu izina ry'umwanya yicayemo nk'umusasaridoti, nk'umwepiskopi, nka karidinali, ari kuvugira nde mu by'ukuri? Ari kuvuga nk'umukozi wa leta, ari kuvuga nk'umukozi? Iki tubabaza nuko tubona ari kuvuga nk'uko Kagame yavuga. Kagame kandi Kagame w'umwicanyi kabuhariwe, wa wundi uvuga ngo twabuze ibikoresho byose ngo tubarimbure tubarangize. Kagame afite bilan, waravuga ko ari impano twahawe n'isi n'ijuru akayiha Afurika yose, ariko tuzi ibyo yakoze kuva yatangira kuva mu ntangiriro. Nibura tubaze guhera muri 1994 abantu bishwe, jenoside zakozwe mu Rwanda, abatutsi bishwe, abahutu bishwe, tudakuyemo ab'intera hamwe nabo bagizemo uruhare bakongeramo abatekinisiye kuko tutajya hora bitwibutsa abo bantu. Iyo niyo mpano koko twahawe. Ibyo karidinali se arabiyobewe. Uko twabonye ko afite nawe nk'uko Kagame abibona neza wagira ngo ni copie conforme yo gucamwa abanyarwanda ibice bibiri, hakaba hari agatsiko k'abavantara we avugira, abandi ari ibitera hamwe bigomba kuraswa no kwicwa. Kandi Kagame niba bandavuga nyine ngo tubarase ku manywa y'ihamba. Tukaba tubona rero uyu mukaridinali ari umuheza nguni, ari extremiste. Kizito yarebye FPR uko ikora, arabyandika neza. Ubwo yari un mouvement politique essentiellement extrémiste et dangereux. Ayant pour vision d'être un parti unique. Nuko Kizito yabivuze abirebye. Ntiyarazi cyangwa se yarabizi ko usigaje iminsi mike nawe ukamuca umutwe. Extrémiste et dangereux. Iyi vision ya Kagambana ntabwo ari kumubeshyira, ni ibintu bigaragara. Ni extrémiste très dangereux. Uyu muntu ni très dangereux pour l'église catholique et pour le peuple rwandais. Ni umuheza nguni mu yandi magambo. Gusa ahantu nabonye harimo n'ubuswa kuko Padiri Apollinaire yigeze kubivuga, ubundi umupadiri ntiyagombye kubivuga atyo. Ariko umuntu ntiyanajijisha nibura muri communication abanyamakuru bamubaza, wenda akavuga ibyo atemera ariko akavuga ibijyanye n'umurimo we, nibura akavuga abantu ndabakunda muri abana banjye mwese, yarangiza akajya kubica kuko abikora, ariko nibura muri communication yagize icyo avuga. We arivugira ibintu nkaho ntacyo yikanga, arivugira ibintu nk'umwana w'uruhinja, nkabona mugiriye akanama none si mugiranyije na mugiriyo, azashake conseiller en communication ajya avuga nibura uko amenya kubeshya, nibura garde reforme. Ariko we yavugishije umutima we nk'uko abyumva, avuga ibyo akora biteye ubwoba cyane. Kuba rero ari umuntu inféodé au pouvoir no kuvuga bya bindi bashinjaga ngo bansenge yumva ngo kuri mwanya w'i Kigali wagira ngo hari waravuga. Uretse Tadeyo Mbonye ubyikuyemo neza akarinda yisanzira akajya mu za bukuru, abandi se nabo urese nawe ategereje gusaza, nawe ategereje gusaza yishwa zira ubutegetsi. Ntabwo mbizi ibyo sinyo uzamwica, ntabwo ari Jean Paul, ariko amaherezo ubanza ari aho ngaho yerekera ukurikije ibyo ari gukora. Hanyuma hari ubuswa umuntu uri muri mwanya adashyira ku mugaragaro. Ibyo sinzi niba iri raporo mapinga avuga yarayisoma, sinzi niba urwego rwayikoze agaciro karwo kugira ngo bigire kuriya gusa ngo reka ngo ibyo bintu ngo ni juste ni honnête ngo iyo raporo ni y'abajenosideri. Umuntu uri muri rwego akabivuga gutyo ni injiji niko babivuga. Uramutse ugaye raporo yo muri rwego wagombye gukoresha ubwenge buhagije ku buryo ubiha des arguments zumvikana ukabisenya mu bwenge, ariko ukora ibintu by'injiji. Injiji ari kwiyana ndi kubivuga ndi umupadiri nzi karidinali icyo bisobanura. Karidinali dufite ni injiji yo mu rwego rwo hejuru. Ndumva ari icyo nabivugaho gusa. Mwese bavandimwe mufite umunota umwe wo gusoza cyangwa ibiri, mufata umwanya wo gusoza. Ntabwo duha ijambo abandi bihangane batwihanganire, ariko ikiganiro niba bakifuza bazagisabe rwose. Niba hari n'abamukunda baba bumvise wenda ibyo yavuze byumvikana, nabo baziyizire ku Isi n'Ijuru TV babivuge ku mugaragaro. Ntabwo tuzabavuguruza nako ntituzababuza kuvuga icyo batekereza. Hano harafunguye, ariko dufite ikibazo kirekire cyane. Kiliziya bayipfunyikiye ikibiribiri. Umuntu w'umubyeyi uvuga abapadiri be kuriya, abapadiri bo mu Rwanda bo muri Diocese ya Kigali mwari mukwiye kugira icyo mukora. Kiliziya yo mu Rwanda ari kugira icyo akora. Ndababwiza ukuri rya jambo bira bibazo wabiha Musenyeri Simaragiti. Simaragiti no mu bwoko bw'abatutsi ariko cye mu Rwanda. Uwabiha Philippe Rukamba sinzi niba ari umwanzi cyane wa FPR. Uwabiha Musenyeri Servilane Nzakamwe. Abantu baza abanyarwanda, abantu baza u Rwanda. No kuri kw'Imana ntibavuga iramvugo. Niyo baba basinziriye. Niyo baba basinziriye bari mu nzozi ntibavuga bene iravuga.
abo mvuze ndabasaba kugira icyo babwira mwene wacu kandi ko n'umuvandimwe wacu nubwo ari umuvandara ariko gatoya da Jean Paul umuvandara agatsindwa bari bakwiye kugira icyo bamukaho cardinal no kukadirisa mu Rwanda nta gashobora kuvuga biri abantu ari kwita abajenoside nibo bakiristu be ni iriya ntebe yicayeho nibisobanura ntazi u Rwanda ntazi abakiristu b'u Rwanda ntazi abari bo uriya muntu n'uwahe aba kiliziya y'u Rwanda conference episcopale yari ikwiye rwose singi yitegeka singi yiha amabwiriza murasebye niba uriya muntu azakomeza kuvuga biriya bintu murasebye murarutanze muramuke nta kindi nababwira rwose kiliziya y'u Rwanda yewe mana yanjye bajyaga bantuka ngo yongeze kuri kiliziya y'u Rwanda ndabogama none nabuzaho mbogamira neza nabuzaho ngwiro Jean Paul ijambo ni ryaho umuntu tugasoza na Padre Apollinaire afata umuntu tuba cyangwa ibiri nawe asoza reka maze soze uko ngewe ndi utari ubutumwa buri gukererwa yego ndagira gusa ngo mbashimire iki kiganiro tugiranye ku buryo bujya kanabwa ndi na improvise urabona twese twabuze icyo dusobanura cyane cyane igihe hari ibintu biba byandenze buriya ariko uko nabivuze mu kiganiro nuko Cardinal ikintu namushimira nuko yavuze akoresheje umutima we nta mujyanama wundi yakeneye nta mukonse yakeneye nta umutegura raporo yakeneye ahubwo yavuze ibimuri ku mutima rero nta hantu yaduhishe abakristo bakwiye gupfukama bagatangira bagasenga bashishikaye kuko umukristo ashoborera gusaba Imana ikatwumva buriya abatagatifu ntago baba byanze bikunze mu nzego zo hejuru bibera muri bandi bavugisha kuri bakaba bandi bavugira isengesho ryabo riciye bugufi noneho tugasaba ko Kiliziya y'u Rwanda wovuze ngo iriya ntebe ya Kigali isa nk'iyavumwe ariko Kiliziya y'u Rwanda yagiye igira igihe cyose ibibazo iyo itari hejuru y'ubutegetsi ibiri mu butegetsi cyangwa iri munsi y'ubutegetsi kugira ngo uzabone Kiliziya y'u Rwanda yagize ahantu kumva yigenga ari nka Kiliziya ni ikibazo gikomeye kandi ndabona bizafata ikindi gihe kirekire ngenjana Kiliziya zo muri Konka y'u Burundi uravuga uti hari Kiliziya ishobora kuvuga ku buryo bwigenze bwisanzuye ntabwo numva nayiteguye kuvuga cyangwa ntabwo izanabishobora ariko mu Rwanda hakeneye abamaritiri biyemeza kuvuga igihe n'imburagihe ijambo ry'Imana kandi bakavuga mu izina rya Kiliziya nka profeti Kiliziya nk'umuhanuzi wo muri iyi si rero ndabashimiye nyere gahunda mfashe niyo ngiyo no gusabira Kiliziya nkunda cyane namwe urugamba murimo mukomeze mushishikare nambashimira ko mwantumiye ubundi rero ubwo dusabire n'uriya mushumba kuko uko biri kose no mushumba dusabire n'intama ashinzwe ariko dusabire n'akarere kacu kuko ngiye mfite ubwoba kuko abanyekongo namara kumva biriya bintu baravuga ati se uyu muntu uri kuvuga ni Kiliziya abanyarwanda badushaka wowe abanyarwanda mudushakaho iki uzi ko ariko bagumya kuvuga Nikiyaho rero Imana ibaha umugisha iwehe n'abakurikiye ikiganiro bose ubundi mugire umugoroba mwiza nyarukiye mu butumwa bundi urakoze cyane Padre Apollinaire kuri contribution utanze mu gusobanurira abanyarwanda uko byumva no kubahamagarira gusabira bashumba bahereye kuri uriya urakoze kandi n'ubutumwa bugiyemo buguhire roho wanjye gasana komeza kumurikira murakoze cyane merci beaucoup